Bigira gishya. Se natubwira n'amakuru ya wa musore wihebeye koko fofo ntagishasha natubwira aho ukwe bugeze uko ibintu bimeze. Umusore nihebeye rero. Harya yitwa paterne. Yitwa paterne. Hanyuma impamvu nkwaje icyo kibazo nabonye Instagram yawe nta foto ye nimwe kibaho. No kubera iki ndetse benshi bahise babisanisha nuko wa munyenga rwa rukundo byarangiye cyangwa se mwashyize iherezo oya kubera wambitswe impeta hashize igihe kinini koko ese nibizahera nka wa mukobwa wambitswe impeta akamarira imyaka 5 yarabuze kujya mu rugo nibitse abakobwa bambika impeta ugasanga ayambaye nanutse akazabyibuha no kwikuramo kwa mukobwa w'umutima kona kuze mfite inzozi zo kuzashaka umugabo utari umunyamahanga baje kubona ko nyine bijye bibaho ko imana ishobora kupanga ibya imana igapanga ibindi igapanga ibyaje yo urukundo ni ingenzi wambe wanze kumva ibyo ababyeyi ari kuremera wanze kuvira ababyeyi ngiye kujya muri misiri rwanda simbibonamo kwibona mu byiza ruzi ko agisa byavuzwe kare na mbere hose kandi wa mugani prince kid abakobwa bose baciye muri misiri rwanda ntago sinzi ko ariko babiranashoboka ko yabarangiza Of course, Nagari Prince Kid doing in a monomandon, which was Tanduka, and even the Bajeva Corona. I read Umshakuda, who's a requin to Gahuzana band. Like Umme Akumvakunda Shakan Yoruskwa, Utai Muha, bitewe n'uko handi witwaye neza bigatuma ubasha kuba wakomeza kuko ntekereza ko atari buri wese yanyuzeho. Miss Rwanda ntabwo ntekereza ko yagagaritswe kuko ari benshi ari fatiye runini hari abo yahaga akazi hari abo yahaye ijambo udisi wasanga ari nk'umuntu wifuza nko kuzajyamo uzajya kugeramo imyaka yarenze yo kabuza amahirwe ubundi yo hajemo ruswa yari yose bituma bituma wenda nk'ikamba rihabwa ugira ubuntu kuruta ufitemo ubushobozi n'ibyifuzwa muri Miss Rwanda nta nubwo nakabaye nagomba ndikwiriye mu byukuri ko ndikwiriye naribona naciye muri izo nzira so ntari kwiriye nibwo byasaba ruswa igitsina ariko mu byukuri nibyicirushanwa hari kintu abantu bitwishyizemo cyo kuvuga ngo ubwiza nyafurika ngo ni umukobwa wirabura wirabura ego nubwo waburi inzo bisanzwe utarisize bakatugira abandi bantu bazo twakomotse Iyo kagara ni mukumbushye ati bataza twakomotse Happiness be happiness. Icyo namushimira uwa mukobwa yakoze navuga ngo ya yubatse ikiraro cyari cyarasenyutse. Kuko icyo kiraro cyari cyarashitse umukobwa wese wageze akagwamo, uhageze akagwamo. Ariko we abasha gusubira inyuma aravuga ati nyama kiraro cyacitse. Niyo muri abasibi no nzira mu isibe burundu ngo ni misiri wanda kuvaho niba muri abagisana ni muhindura imikorere yayo. So urumva rero ko yebenje. Byumvikanishaga neza ko Prince Kid ari we waba approachingaga, ari we wabateretaga niko nabivuga. Ni gake umuntu ukoresha ashobora kuba we yagutinyuka kuruta uko wamutinyuka cyokora irimo wabasha gupfira umuntu ukunda gupfira mvuga si ugupfa kugira ngo ni nabisobanura nibishake be gupfa byoroheje nago nabishobora ngende wenyine magerage najya ndagumenya shafafo paterne nakina fit namwe ngiye gusibanganya ngibimenyetso ngo sinze ngo nce muzihenzira nuko umureka nyine ubwo babirangiye ngakomeza ngashaka kudi ahubwo ikintu najya mufasha nanza kumusura kwigereza ndi kumwe na fiance wanjye mushyashya tukamusura tukamusijya gasukari tugataha nibikagenda neza sha waba uri umugomero Prince Kid aramutse atabiryo no navuga ngo atabiryohejwe kandi kuko yarabikoze umuntu yasigara babaye ku mutima niba yaravuze ati ngiye Prince Kid wenda nkuru yiryore yanyetse ruswa igitsina haba hari amahirwe menshi kuko icyo cyagishobora kuba cyakomeza aramutse atabiryohejwe ibyaha yakoze uyu mukobwa ubu si ntwari ubutwari bwo aya ntagari n'umuntu yiruswa igitsina na hantu umuntu atayisanga iyo biramuka binjeho nabwo nari kugira uko mbikata nk'ipara nabyo ngo mwirwe ushobora gusanga wenda Prince Kid ntari guye atari kunkunda ku buryo wenda nsaba iyo ruswa akavuga ati oya iyo ngo ntakintu namubaza ko bagira amanyanga rya ita kubwira ngo ushango nyine ngo sorry ngo nenye muri dushe wahageze ati mwese wantegereza amasabiri uyu weteguze nta kibazo ndagusubiza aho ngaho yo hari umujyamakuru twakoraje Jean Paul arambwira ati yo fofo disi iki kintu cyamugizeho ndatuma ndira none hareka tubisimbuke yo wirira baba ntago ndi buje bidetaye kujonariza fofo n'ukuri sibyo fofo kandi mukomere niko bavuga ngatunyereza na 10k kuri mobile money mukomere bwa buzima wa boyfriend akohereza 10k akubwira ati yakira ka gift ndizamume twakomeje ego
bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikazo merere mu mande zose zisi ndabasuje cyane abari mu Rwanda East Africa n'abari muri diaspora ndabakunda cyane kuko namwe mudahwema kutugaragariza urukundo umunsi kundi bose turi kwe n'umukobwa mwiza usa neza wambaye neza ewa ngira ngo murabibona ni Noela niyo mubyeyi sibyo yego aka the fofo akusukugira isoni nago ngira isoni ako sinzishira ariko ntazongira umeze neza biragenda ndabona usa neza cyane ninde wakumakiye nabyikoreye ushatse wandangira bakiriya shaka bise una mukobwa mu mugane akorera ku gisozi ibitsi akoreye ku gisozi nizere ko videographer yakugize mwiza ukuri sibyo no ngwari umeze neza byagendaga ndakomeye iki kiganiro cyo kora Mani shimwe ndagushibiye ko waba waje cyakora nago narikaga kugasaro umva waherukaga yo 2020 naraciye mu gihe kinini pe niki gishya ndaga nkombe abakunzi banyu nko mana niki gishya kuri fofo rero uri gusa neza gutya ndakomeye ndashima imana urebye nta gishya ego urebye nta gishya se nanatubwira amakuru Ya wa musore wihebeye koko fofo nta gishasha no tubwira aho ukwe bugeze uko ibintu bimeze umusore nihebeye rero ameze neza arakomeye umunsi iri imbere arasohora indi ndirimbo ubukwe bwo nari ntegereje ko bya covid bisa nk'ibituje ariko bimaze guca make urumva nko umunsi iri imbere murano mezi mato bategereza nibarambirwe aturi mu bihe byiza ariko covid yagenjeje make yagenjeje make izuba riri kuva urumva na mpamvu yatuma nafata icyemezo none muri make ubukwe bwawe ni vuba ego cyane oh wow turabyishimiye disi gikobwa harya yitwa paterne yitwa paterne hanyuma impamvu nkwaje icyo kibazo nabonye Instagram yawe nta foto ye nimwe kibaho no kubera iki ndetse benshi bahise babisanisha nuko wa munyenga wa rwa rukundo byarangiye cyangwa se mwashyize iherezo oya kubera ubundi nge nemera ko Instagram nka Instagram yanjye umuntu followinga ntaga badufollowinga n'undi muntu ndayipostinga mugere runaka nkayishyira muri archive sinyisi banyishyira muri archive kugira ngo nica no kwibutsa no ngere nyirebe so ni nkako nabigenje nishyize muri archive bisanzwe abantu bagira ngo narazisibye ariko ni nandi mafoto menshi nagiye posting ariko batakigaragara kuri page yego kubera icyo yazishize muri archive kandi twari tuzi ko ari umusore wihebeye umusore nihebeye bizansaba ko wenda nitumara kubana nzakora Instagram yanjye nawe kujya mu namenye ngo ndaba followingana kuko ari nk'igi usanga unfollow umuntu unfollowing ariko nashye indi foto wenda usanga bimo biracanga si Instagram ya kanaka ni ya kanaka ariko ubwo nitumara kubana tuza ku Instagram y'umuryango no abadukundana kudukundanira kubyumva abakunda wewe ku play yanyu yes baba badufollowing hanyuma fufunda kubaza iki kibazo wambitswe impeta hashize igihe kinini koko ese nibizahera nka wa mukobwa wambitswe impeta akamarira imyaka 5 yarabuze kujya mu rugo nibitse abakobwa bambika impeta ugasanga ayambaye nanutse akazabyibuha akagana kwikuramo kamukobwa w'umutima akanga kwikuramo no nago nigeze nambika impeta umuhango wabaye n'uwo gufata irembo gusa impeta ni kwa kundi abantu bandika inkuru utamenya aho bakuye amakuru ariko nago ndayambara hagura mbara fiancaye ego oh yafashe irembo mu rugo ego hanyuma ni umusore wavuzwe amagambo menshi koko nawe uravugwa ati uzarira uzabona nimba uyu muntu ati afite abagore benshi afite abana benshi ya BCD burya mu rukundo rw'abantu niho babaza ukuri uzi nicyo wamukundi wezira comment uzibona wimva gute to be honest nago byabura kuko nubundi nzi neza ko nibwo ikintu cyaba ari cyiza ijana ku ijana kiremwa muntu ntikibura kubonamo ikibi nubwo cyabaze n'ibice bitanga ku ijana niko turemye ikindi kintu babanze bibaze ese ibyo ndabizi ese narabyakiriye ese numva ko nzabana nabyo nibamara kumva icyo kintu babone kuba baca imanza bagendeye kuri iki ariko sinzi impamvu babitindaho kandi umutwaro ari njye uriho ninjye wakabera umutwaro kuruta uko byarabera umutwaro muri make mushobora nuko mwarabiganiriyeho we never know nabyo birashoboka nta wamenya usanze ko kafite undi mugore wenda hari uburyo kibatumvikanye wakemera kubana nawe batumvikanye bari divorcé bari séparé cyangwa se wenda hari ukuntu umuntu akubwira uti
njewe namugure ngira ugasanga afite abana icyo kintu ukakimenya byakorera ko mwabana yarabimbwiye mbere nakibazo ariko atarabimbwiye mbere bura ikintu cy'ambere nanga mu buzima n'umuntu mbeshye yego nago twatukibanye rero kuba we ibyo byose nyine mbyumva ariko nibigira icyo bihindura nuko we kugiti cye dufite uko twabiganiriyeho kandi dufite nuko tuzabitwara ikindi na umugore wundi bavuga na nawe sure yego hawa fiti none ko mbona abarundi bamwe na bamwe ari bo babivuga uriya musore ntarya no murundi yego ehe urakoze comment yinshi mbona ari z'abarundi n'abarundi kazi mugabo none turanye nawe baturanye none se ndabaturanye wowe urinde yo kubihakana eh nako sorry uri fiance urinde yo kubihakana nari ndengereye mabuja sorry bibaho ariko no ushaka gusanga nk'urugero nk'umuntu navuga ngo yarigeze wenda kugira nk'umugore ariko mu mategeko bikaba ari naho byanditse ari umudivorce no atari umudivorce batarasezeranye birashoboka umuntu ntaga bari umugore imbere y'amategeko agiye gukoreka ko ari umusore wabyoroshye kukoreka ko ari umusore kandi kuko abariwe imbere y'amategeko ayo makuru yandusha kuyamenya ndumukamye ko muyaganiraho n'iki bikoroherega buriya y'abantu baganiriye nta kiba kiruta ibyo nka fofo n'iki kiyagucinege mu rukundo rwawe n'uriya musore ukavuga uti ibi bintu bishobora no gutuma iwacu bangira inama uti ibi bintu bivemo bireke ese uri kujya he kukiri mutoya ntabwo wigeze ucika intege cyangwa se bamwe mu muryango we bakaba bacika intege ikintu navuga ngo cyabaye nk'igicantege nuko wenda yari ari kure akenshi ukunda n'umuntu uri kure biba bisa nk'ibigoyemo uriya wa mugani iyo Imana iza kubona ko bidakomeye yari gufata Adam ikamushyira muri Eden imwe na Eva ikamushyira mu yindi Eden yakuri ariko kuko bamenaga ko bakeneye kubana hafi yarafashira begeranye bashyira hamwe muri Eden imwe so biba bigoye ariko nize kubana nabyo kuko mba nzi ko hari igihe kizagira wenda tukabana umunsi ku wundi yego umunsi ku wundi uriya musore n'icyo umukundira cyihariye gituma udacika intege agira umutima ufasha abandi yego ndabikunda yego hanyuma mu rugo bo babyakire gute se nibajye bibacine ige bakaba kwicaza uti waretse kwishura ababyeyi bagira impungenge benshi bagira kuba bakumva ko uri fofo uri cyamamarura umustari utakica wenda ahazaza hawe ababyeyi bo urebye ntago byiza bitindaho ariko nakuze mfite inzozi zo kuzashaka umugabo utari umunyamahanga so ntago bumvaga ko bidashoboka kuko nirateganyije utari umunyamahanga ariko navuga ngo baje kubona ko nyine bijya bibaho ko Imana ishobora kubupanga ibya Imana igapanga ibyayo yego yo urukundo ni ingenzi wambe wanze kumva iby'ababyeyi ari kuremera wanze kumvira ababyeyi donc wanze kurikiza inama zabo oya kuko bari bazi ko numvaga ko nzashaka utari umunyarwanda baratungwa ariko ntago bigiza bitindaho nyine kubere iyo umukobwa burakunda ushatse wajye umureka akagenda baravuga ngo inama utagira umukobwa ngo ni umukobwa uri mu rukundo nta kintu waza umubwira byo rwose urukundo n'urugambire hanyuma fofo uyu munsi wagiye muri Miss Rwanda ni nkuriya narayisomye yageze na views ufite abakunzi ubundi tubwire igitekerezo cyaje gute igitekerezo cyaje kuko nahoze mu mutwe wanjye mfitemo projet mbona nza gusanga ishobora kuba yagira ihurira yatanga kamaro inyuze muri Miss Rwanda kuko ntabwo ari projet ari kujya muri Youth Connect ntabwo ari projet kujya mu yandi mashusho agenda aba nkurikije uko yari yubatse yahuraga na platform ya Miss Rwanda nanzura kujyayo kuba nareba ko iyo projet ashyirwa mu bikorwa yego hanyuma benshi bavuze ko projet yawe ngo yari kwigisha yego imibonano mpuzabitsina buriya hari aho byari bihuriye bifite aho bihuriye kuko ntabwo gupfa ngo ni ukwigisha imibonano mpuzabitsina kuko ntabwo nari ngiye kwigisha ingo oya njye nashaka kwigisha abangavu yego ndetse n'abandi bashobora kuba baba interese ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere abantu benshi bizi mu by'imyororokere babyumva bitambuka ariko ntabwo babyinjiramo ngo abimenye kuko naje gusanga nk'urugero nko kuri Facebook hari nabonaga nka post wenda nk'umuntu akabaza ikibazo cy'ubuzima bw'imyororokere umwe akamusubiza muyobya undi akamusubiza mutuka undi akamusubiza amunnyega sinzi niba kunnyega uri kubyumva so nsanga ari ikintu kiba gikeneye mu Rwanda kubera ko hari benshi badafite ubumenyi wakina naho n'amakuru ugasanga guha hatariyo ukabura aho ubariza n'ubu ubajije agasigara kubonamo ibindi bintu utari byo numva ko byari bikeneye ku bwanjye none fofo hari abatekereje ko ari wa mugano wawe
imibonano kubera iki benshi bahise babihuza n'imibonano bakiyumvisha ko fofo agiye kwigisha ndibuka ko nabonye comment wanje ivuga ngo uyu mukobwa ni mwiza pe ati ikamba yararikwije ariko proje ye bashobora kwabumvishije urubyiruko rwinshi yarushobora mu gukoresha udukingirizo n'abakora wenda ama proje zinda zitateganyijwe nabo udukingizo tuzamo ariko ntago ari cyo umuntu ashyira imbere ko n'ubundi barakubwira ngo ifate n'ibikuyone ubone kugakoresha kugakoresha si bibi kuruta uko wa utakifata akaba wagira ibindi bibazo bindi icyo nakangura urubyiruko si ukuvuga ngo ni utwo dukingirizo wenda hanini oya byari ukubigisha bivuye mu mizi bakabasha kuba babisobanukirwa kandi njye mfite nk'inshuti nize kuba zifite zanjye zirindwi ukwezi k'umukobwa kugira iminsi ingahe buri wese akambwira ngo ni 33 numwe urumva kandi mu by'ukuri ni 28 nanjye uri aha ntago wabimbaza urikumva abenshi no tubiye ni abenshi ntago tubiye ntago bizi kandi bumva ari ibintu birawo ibintu byinshi biba nkinda zitateganyijwe ibyo byose ni hano biba byapfiriye kuba umwana aza akakubaza nk'urugero wenda nk'umwana w'umukobwa w'imyaka 12 akegera nk'umusore ati wansobanurira iki kintu ashaka kumusobanura muri pratique akamufashe ku ngufu ibyo byose urumva ari ibintu bizakemuka ariko ntago byakunze yego hanyuma uva muri Miss Rwanda ntago wababaye kuko umukobwa ujyamo fofo naranabivuze muri narration nakoze ngo byibuze uba weretse abandi ngo natwe sinema turashoboye abayiyizeye ko ari mwiza all right ariko noneho wa mukobwa agiyemo aranavuyemo ntago bigutusha ukavuga uti kubera ko ubundi ngiye kujya muri Miss Rwanda simbibonamo kwibona mu bwiza ahubwo niyumvamo kwibonamo kuba wabasha guhagararira abandi ukababera ijwi kuko hari abantu benshi hanza umuntu bayifuza cyane ko nabashe kuba yakivuga ntabashe kuba ajya gukomanga ahantu ariko n'ubwiza burimo ubwenge n'ubwiza uzimamvu ntabwo mbihakana harimo ubwiza umuco n'ubwenge n'ubwenge impamvu ngiye ubwiza ntabuvuga ubwiza buza mu mashusho menshi atandukanye kuko ubona ubwiza sikurira wunda bibona wese abona ubwiza mu buryo bwe kuko gukora wese abona mu buryo bwe ubwiza nta gipimo bujya buri muntu wese ni mwiza ahubwo ibimuvamo bimeze bite ntabwo ubwiza bwari kuba ikibazo kuri buri wese wa mukobwa haje gushya hanyuma fofo umbabare ko ngiye kubaza ikibazo byagiye bivugwa ko hagaragayemo ruswa ndakeka wari waranagiyemo noneho ese abariya bashobora kubivuga hari ibyo barahuriyemo nabyo cyangwa se ukajya wumva bamwe na bamwe bavuga ati aha hantu hari ukuntu wajya hashya cyane ko uno munsi uwari uyikuriye yatawe muri yombi ruswa y'igitsina wenda yaravugwaga ariko ntago nigeze mbasha kuba nayibona nagendaga mbyumva biraho bamwe bakavuga nyine burese agendaga agira uko abivuga bitandukanye bitewe ariko ntago nigeze mpura nayo none ubu bawumva uno munsi utwara ikamba runaka ntihari kuvuga ko ahiye yego abantu niko bamera bamwe bifata gutya abandi akabifata ukundi nicyo kibazo kandi bamugani Prince Kid abakobwa bose baciye muri Miss Rwanda ntago sinzi ko ariko biranashoboka ko yabarangiza atuyashaka yabarangiza impamvu bishoboka ni iyihe ni uko umugore ashobora gukora imibonano mpuzabitsina rimwe agasama amezi 9 yabikora ntiyongere gusama ariko umusore ashobora kubikora uno munsi agatera inda na mukanya agatera inda amezi 9 agashira amaze kubamara so ibyo ntago nabitinda iri jambo ririmo ubwenge fofa avuze n'ukuri ku Imana ako kantu naye mise ngarura ubwenge mitaribuka ko iyo umuntu atwite ntashaka gusama ariko umusore abagitera inda rero ntabwo byo nabitindaho ariko ruswa gisabe byavuzwe kare na mbere hose ugeramo ntiwagize ikikango kwa kavuga ute se ubu ngubu koko ngiyewe ntago ndi ebono urugero kuba nayitanga ubu nzakomeza donc ugiremo ikintu cy'ikikango numvaga ko wenda bitewe nuko Miss Rwanda ari naba ngo irimo abantu benshi of course ntago ari Prince Kid wenyine harimo n'abandi bantu benshi batandukanye wenda bagiye bakorana ari igihe umwe ushobora kudahuza ariko wenda ugahuza n'abandi like umwe akumva ko wenda ashaka nk'iyo ruswa utayimuha bitewe nuko handi witwaye neza bigatuma ubasha kuba wakomeza kuko ntekereza ko atari buri wese yanyuzeho yego hanyuma uyu munsi hari benshi basabye ndetse uyu munsi byakurikijwe ko Miss Rwanda yaba ihagaritswe ndetse nahoze nsoma itangazo wabibonye ko yahagaritswe mu gihe hari bigikurikiranwa
uyu munsi wumva nka bifofo byari bikuye ko Miss Rwanda bitewe wenda wa mugana wati hari ibyo nagendaga numva ka kunyura mu matwi hari aba Miss ubu mwabaye inshuti ibyari byo byose wumva ko byari ngombwa kihagarikwa nkawe wayigezemo donc uzi tumwe na tumwe tuntu tumwe na tumwe no munsi bitaba ngombwa kutubwira details Miss Rwanda ntabwo nekeza ko yagagaritswe ko ari benshi ari fatiye runini harabo yahaga kazi harabo yahaye ijambo hari nabo yabahaye umwanya nimvuga umwanya bumve umwanya uko bagaragaza ibyo bashoboye numva ko itagagaritswe mu byukuri nibizimurirwa mu yandi maboko sinzi ko bizaje kandi ubudeje yahagaritswe ntabwo biro official official uf ubwo nyine kabaye kabaye nitangaza rwose ryamaze gusohoka ryageze hanze ko Miss Rwanda ariko se fofo uyu mukobwa mwiza abari hihe update turandenganya la group update rwose biravuga ngo hashingiwe ku iperereza ririmo gukorwa n'urwego rw'igihugu rushinzwe ugenza cyaha RIB ku muyobozi wa Rwanda Inspiration Backup ukekwaho ibyaha bifitanye isano n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina yakoreye abakobwa bitabiriye irushanwa rya Miss Rwanda mu bihe bitandukanye Ministeri y'urubyiruko n'umuco iramenyesha abanyarwanda ko ibaye ihagaritse irushanwa mu giperereza ritararangira bikorewe I Kigali ku tariki ya 9 Gicurasi 2022 Rosemary Mbabazi Ministeri w'urubyiruko n'umuco kabaye kabaye udisi wasanga ari nk'umuntu wifuza nko kuzajyamo uzajya kugeramo imyaka yarenze yo kabuza amahirwe kako it's okay bura hari bitarasobanuka kandi byasobanukanya yego ariko fofo tuvuge gutya nge na nashimiye ko ubwo rufite umushinga mwiza vrema ubwo kuba wavugira ijwi rya ryavugira abana kuba abakobwa ko baterwa inda zitateganyijwe ariko ugasanga uno muntu yari misi runaka ntago tuza misi ariko areme yatanze umubiri we kubera ikamba runaka w'icyo kintu Hawe wayigezemo ucyumvisha matwe wiyumvishije gute kuba runaka yaratwaye ikamba kubera ibi nibi cyane ko uyu munsi yari nabavuze nabatangiye gutanga ubuhamya ngo nange byambayeho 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 nge ikintu ntekereza cyo ubundi yo hajemo ruswa yare yose bituma bituma wenda nk'ikamba rihabwa ugira ubuntu kuruta ufitemo ubushobozi n'ibyifuzwa muri Miss Rwanda niba shaka beauty brain and culture byukuri ubifite arasigara ahubwo umukobwa navuga ngo ubashije kuba yatanga happiness fucking akaba ari ukomeza yes kumva rero intego nyamukuru ibirimo natakara muri make ababikoze wabanenga cyangwa se rimwe na rimwe bavuga kuti ababikoze navuga ngo okay ntabwo cyambye cyo ntabwo nzima mvu ntabwo nabaho nabacira rubanze ko ntabwo nziko byagenze ari nkawe iyo uzabaza kuyigusaba ngo uhabwe ikamba runaka ari kuyemera nago kubwange ntekereza ko ubundi hajemo gutanga izo mbaraga zindi ntanubwo nakabaye njya nava ngo ntanubwo nakabaye nagomba ndikwiriye mu byukuri ko ndikwiriye naribo naciye muri izo nzira so ntari kwiriye nibwo byasaba ruswa igitsina ariko mu byukuri nibyicirushanwa ego Nuhe mu misi wakunze mu bamisi bose twagiye tugira byibuze ukavuga uti wow no mu misi kabisa mbona yaratwaye ikamba bimerita ubundi ikintu naje kubona cyo ubundi yavangwa ni beauty brain and culture ubundi ni gake ko umu misi atwara amakamba abiri popularity na Miss Rwanda byabayeho kabiri kubwa Doriane no kubwa Muheto kubwa Doriane na Muhetero yo vangwa undi nka mbere Miss Popularity ntagari wavuzwe cyane yabaga ari wa Miss wakunzwe muri audience niba wenda muri sarwa ngo Miss wenda nimero 444 nyine wagwa Popularity apa ngo yavuzwe wenda ngo byagenze gutya oya kuba ari we nyina bose bashaka ko ari wa Miss niwe twaraga Popularity kubwa Doriane rero ni nkako byagenze abantu bose bavuga ati ni Doriane yakundwa urumva bafite beauty na brain kuko yabaye Miss a culture wenda yo nayo izamo of course kwanga bi Miss Rwanda wuzuye ariko yimuraho afite mu makamba biri ngenda byubaha ikindi cyakabiri cyatuma wenda mvuga ngo ni Doriane cyane na Muheto hari kina abantu bitwishyizemo cyo kuvuga ngo ubwiza nyafrika ngo ni umukobwa wirabura ego nubwo waburi inzobe bisanzwe utarisize abantu benshi bumva ko ngo ubwiza bwa nyafrika ngo ni umukobwa wirabura bakumva ko umukobwa w'inzobe tutagaha amahirwe ibyo bigatuma ngiye kugwanya nishimira misi w'inzobe kurusha wirabura atari ivangura ahubwo kubw'uko nzi ko ari basubizwe inyuma ngo n'ubwiza bwa nyafrika ngo bwa kinyarwanda bakatugira abandi bantu bazabutwakomotse
Yibukagara nimukumbushye ati batazatwakomotse. Hanyuma fofo navuga ngo muheto yabashije kuvuga wuyo uriya mukobwa wamufashe gute nimba uyu munsi yaravuze ati nakurwaniye ishyaka kugira ngo ubone ikamba none njye yimye happiness. Happiness by happiness. Isi namushimira uriya mukobwa yakoze navuga ngo ya yubatse ikiraro cyari cyarasenyutse kuko icyo kiraro cyari cyarashitse buri mukobwa wese wageze akagwamo uhageze akagwamo ariko we abasha gusubira inyuma aravuga ati nyama kiraro cyacitse niyo muri abasibi nonzira mu yisibe burundu ngo n'imisiri wanda kuvaho niba muri abagisana ni muhindura imikorere yayo so urumva rero ko yebensha abandi bana bakoga bari inyuma bari kuzabigwa mu buryo batazi kuko sando ntaga buri wese afite uko ashukika harushukika byoroshye harushukika bikomeye baba ari mu myaka mito ya 10 bakibashyira abana so ibyo byose rero bigatuma mvuga ngo wa umuheto yarakoze. None fofo abakobwa natwe tujye tugusha abagabo rimwe na rimwe yego kandi tuzi ko hari abagabo si bose batabasha kwifata ugasanga hari bamwe ni benshi abagira iki yego ndakumva ngo aba profita ni bo benshi abatabasha kwifata ni bo benshi yego ugasanga umukobwa nawe atangiye provoka wa mugabo ugasanga hari bamwe baprovotse wa mugabo nawe akagira intege nkeye wabo bamisi nago waba twavuga ngo yakoze amakosa kuko ni mukuru ariko bamisi burumva nabo hatari ibintu babazwa birashoboka sibyo ariko ukurikije uko wumvaga nkuko okay wenye byo dufite ni bya muheto niba koko iri audio bako ihari ari ya muheto na Prince Kid nkuko bivugwa yego byumvikanishaga neza ko Prince Kid ari we waba approachingaga ari we waba wabateretaga niko nabivuga kuva ro ari we nava ngo harya ngo igurukanye niba ari umutanyi niwe ibubazwa kuva ari we byafashwe ko ari we wabateretaga bwo nyine niko byaga bimeze yego ariko nabyo bibaho dara abakobwa gusa none uyu munsi agaragaye ko ari umbisi wamuprovotse ni urugero akabubwira uti mbabarira tubonane gutya na gutya wenda akaba yakerekana we fact runaka uzi ikintu kibaha kenshi ni gake umuntu ukoresha ashobora kuba we yagutinyuka kuruta uko wamutinyuka icyo kora yego aranagutinya wowe utamukunze byagorana ko we akwiyegereza cyane bikaba byatuma rimwe na rimwe aguha cya cyubahiro akugomba hanyuma wabasha gupfira umuntu ukunda gupfira mvuga si ugupfa kugira ngo nubi nabisobanura nibishake be gupfa byoroheje nago nabishobora oya urugero sheri wawe akaba yafungwa ukaba wamugenda inyuma agenda wenyine magerage nagenda gumenya shafafo paterne nakina fiti namwe ngiye gusibanganya ngibimenyetso ngo sinze ngo nce muzihenzira nuko mureka nyine ubwo babirangiye ngakomeza ngashaka udabwo ikintu najya mufasha nanze kumusura kwigereza ndi kumwe na fiance wanje mushyashya tukamusura tukamusijya gasukari tugataha nyukagenda neza sha waba uri umugome rwose ubwo ibyo bintu wabikora oye nese wabigenza urumva bugiye kumufata yaragahinda mana we none fofo uyu munsi update izari nuko yari yamaze gutabwa muri yombi we kirakintu wacyakire gute kandi byakekwaga ko byakekwaga ko yakundanaga na Prince Kid cyangwa se amakuru tukagiye twumva kwa badikati nabandi ngo yari yafashe irembo mukobwa nawe agira amakosa amwe namwe ari gukekwa kuri uyu munsi yakora mu byukuri niba yabashije kuba yakinjira numvaga ruvuga ngo no gusibanganya ibimenyetso bintu nk'ibyo kubara bamisa amwe namwe yabwiye ati mukora ibi muhakane mugire gutya na gutya amakuru ya ribu niyo tubikesha inkuru kuba yajya gusibanganya imenyetso no kuvuga ngo mu byukuri wa muntu wavuze watuye akavuga ati ngiyewe byagenze gutya uwo muntu we nzi neza ko Prince Kid aramutse atabiryo no navuga ngo atabiryohejwe kandi kuko yarabikoze umuntu we yasigara babaye ku mutima niba aravuze ati ngiye Prince Kid wenda nkuru iryo yanyetse ruswa igitsina nkuko wenda bivugwa kuko akabazi ko ku mutima waribyo ariko ibimenyetso bigasibanganywa nabo ubwe yazagira depression ushobora gutera ibindi bibazo byinshi ikindi haba hari amahirwe menshi yuko icyo cyagishobora kuba cyakomeza aramutse ataryojwe ibyaha yakoze sorry yego uyu mukobwa ubu si intwari ubutwari bwo aya ntagari ni benshi bagiye bavuga ngo wa mukobwa we ufite umutima ukomeye aturu ni rwo rukundo dukeneye ni bo bagore dukeneye kuba rimwe na rimwe wakitangira
ugukunda magara uko mwitangira uko ni nko kumurwanirira ariko eh kumurwanirira sorry kumurwanirira ariko nabyo since katubitega amazo ariwe biba yose nagwa mu rwanda oya ntago nabikura rwose cyakora najya musura ndi kumwe na sheri mushyashya nkamugeraho amusigira gasukari nkata niyo gahunda hanyuma hari nitangazo yasohoye hanze ati ngiwe naruswa rwose nigize nakwa nahawe ka eh na eko no mukobwa muzabarishye shafufu nawe rwose urancanga ndiravugira itangazo uti ngiwe iradukunde risa ufite irangamuntu yiniye sibyo nyuma yo kumva makuru avugwa kuri ishimwe Dieudonné ukekwaho ibyaha bifitanye isano n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina yakorewe abakobwa bitabira amarushanwa Miss Rwanda binyujije mu nyandiko makanye ko iryo hohoterwa ntaryo nakorewe ari imbere y'amarushanwa ndetse na nyuma y'amarushanwa ibihembo byose nasezeranyijwe ndetse n'umushahara byose nabihawe nta kiguzi na ruswa ntanze cyangwa nsabwe ndetse ibingibi ngo agenda areba batanga buhamya bamwe batanze ubuhamya babwira ngo mugerageze mu bihakane eh rafite akazi kenshi uyu munsi none arafunzwe ucyumviye inkuru uyumvishe gute birababaje ariko amugani na gake umuntu yakunda no ni ugukunda umuntu ntago nzi niba nako bakundana ni gake umuntu yarwana ku muntu bigezaho ku buryo agerageze no gusibanganya imyetsi kuko nawe abarisika kuba yabigwamo niba kibabishobora umukobwa rwose kabisa ni ntware fofo nukuri kuko urumva niba waruzi ko iperereza ririmo na ukagerageza gushaka ku Ribi yavuze ko ari ukwica iperereza nawe uburi muri risque ariko nawe uburi muri risque niba mba kugira ngo urukundo n'urwa mbere none uyu munsi nushiba imana ko avuye muri misa amahoro oya ntago ngewe ku bwanjye kuko navuga ngo ubundi iruswa y'igitsina n'ahantu umuntu atayisanga kuko aramutse aciye mu nzira yayo iyo biramuka binjeho nabwo nari kugira uko mbikata nk'ipara nabyo nkuko muri sinema bivugwa ko ihari ariko ubona ntarahura nayo kubwo amahirwe ushobora gusanga wenda Prince Kid ntari guye atari kunkunda ku buryo wenda nsabiye ruswa akavuga ati oya iyo ngo nta kintu namubaza kubwo amahirwe bibaho cyane ntekereza ko bitari kuvuga ngo si itegeko kubigwamo kubigwamo ni amahitamo y'umuntu urebye kuko niba nk'urugero ari nkuru nasomye kare ivuga ngo hari umukobwa wagiye gusura iwe amuha urumugi asomaho ibintu nk'ibyo dore no kuba nzi ngo ni umwotsi ndi mu nzu y'umusore mba numva ko buri kimwe nkirengereye so buri wese agira uko akwepana n'ibigeragezo bye hari igihe Imana ari kundinda Imana nsenga buri wese agira Imana yizera muri sundi uwo mesi ajya mu rugo rw'umusore ute nanone nabyo kari ibibazo kugeza bagusindisha mwoka byara mu ifoko ikindi ushobora gusanga wenda mu busanzwe wenda yarabinywaga bisanzwe yumva ari itarintu bikomeye gusa nabyo ni ikibazo kuvuga ngo ujye kubona umuntu yaramubwiye ngo bahurire aho Miss Rwanda ikorera birangira amubwiye ati noneho ngwini kamwe bagira amanyanga rya ita kubwira ngo ushango nyihe ngo sorry ngo nanyi muri dushe wahageze ati Miss Rwanda ntegereza amasabiri uye wete guze nta kibazo ndagusubiza aho ngaho wagera bikagenda gutyo ikibazo kiba iyo ugiye kunywa inzoga cyangwa se ikindi kiyobyabwenge ntabwo ubuzi ngo anytime akikontrolora gute ko ushobora kugira ahantu ushobora kwigarura ugasanga ni irimo ibindi bintu dukurikije amakuru ya Rib ariko ntabwo yambwira ngo nagaze inzoga uwo mukobwa keretse niba avuga ko yabinyweye azi neza ko ari inzoga kuko inzoga byonyine ugeza ku mazuru ugahita wumva ko ari ikintu kidasanzwe nawe abonye bikomeye ati nzakurwanirira ngo happiness nzaguhesha ikamba ngo niko yahise amubwira ndagapfa nabonaga ko bikomeye aravuga ati kandi kwizeza amakamba umusaza nawe yari danje amakamba ubundi wari kuyatangasha ariko hari benshi koko ngo nayo imana nyine kati bitegeze turebe ikizavamo kugeza ubu ngubu ubwo bitarabahama bose baracyarabere ariko ubwoba ntibwabura se niwageze of course ntago bwabura wumva hari ugiye n'abandi bari kuvuga ati abandi bamisi bari bugende wumvishe nakika ngo ugize ugishe ukuri wawe na fofa yaragize ubwoba uti nanjye bizangeraho kandi fofa yarahise yitahira akagera mu rugo amahoro hanyuma fofo wa mugani tujya twumva muri sinema ruswa nanone igaruka ku gitsina hari umukinnyi kare twaganiriye atubwira uti ngewe sinatsukuye amafaranga sorry y'igitsina natsukuye amafaranga icyo kintu urahura nacyo ntabwo ndahura nacyo ariko hari ubamaye uhamya ko yahuye na ruswa y'amafaranga ariko abenshi akaba ari igitsina
E nubundi akenshi usanga nk'urugero ariko impamvu mbivuga abantu baba batarabanyamwuga. Nk'urugero ugasanga wenda mfashe agapapuro ndaprintinze nyiriwe neza turi wenda iyi ngiyi group turashaka turushaka gukora casting wifuza gukina filme ufite nk'inzozi yamagara zino nimero nkagapritinga nkagashya nkano ku giti cyangwa se ahantu banakunda kunyura yego umuntu akaza aca gasoma agatafata za nimero akazi ntuzingo baranditse muri RDB ntuzingo ntarakimwuzi uwo upfe guhamagara gusa wihutiye no kugiye guhamagara na boss wabo muravuganye arabwiye ati muhure tigwiye mu rugo ntago uzi niba bakora Nana kimwuzi nti warebye imbuga nkanyambaga zabone mu byo kuri basanzwe bakora nana kimwuzi nyine wopfuye kugenda iyo nshuro rero nuva ngo watsweretswa wagitsina ntago ngiye byantungura kuko navuga ngo ugiye mu muryango udafite ubuzima gatozi niko babivuga yes ntago navuga ngo bakwatsweretswa wagitsina mu byo kuri ntago nakirwa mbitinda kuko nkaba ngabarambwaga ati batwatse 50 mili yabwiga ko ngo ari kwishyura team technique nubwo ntibanakina birarangira kuba disudasobanukiye n'ibya cinema Kino technique se ishyurwa nawe. Ibyo byose rero. Harabumva ko bagomba nyine ni ibintu byinshi birimo. Ngiye nagize amirwe yo kuvukira ahantu heza niko navuga ahantu hari inzira ziharuye. Ariko abavukiye abandi nabo simbagaya ko nabo sibo ariko Imana itanga bitandukanye. Uyu munsi noneho team Papa Savita ni mondimbati. Mubona bimeze bite. Amakuru mfite ndetse namenye nuko mu rubanza rw'ubushize umuntu witsa fofo ngo yarize cyane. Hari mu byamakuru twakoraje Jean Paul arambwira ati yo fofo disi iki kintu cyamugize cyamugizeho ndatuma ndira none harika tubisimbuke oya wirira baba oya katubyirengagize duse nkabisumbuka kwa kwejo ndana habayira yidi yego katubyirengagize mu gisibo ndi ntago mvuga kandi mvuye kwira yidi vurumva ndacyari kwishira iminsi y'igisibo oya basi subo umva bimeze bitatari gukina ntago mujye mu mukumbura Of course nago byabura nk'umuntu mwabanye ariko reka yego sha fofo ndabyubashye n'ukuri ndabyubashye gusa icyo twumvishe nuko fofo ajya mukumbura nyire nk'umuntu babanaga ubuzima bwa buri munsi ntago ndibujye bidetaye kujonaliza fofo n'ukuri sibyo fofo kandi mukomere niko bavuga ngatunyereza na 10k kuri mobile money mukomere na magambo ajyana n'ibikorwa ariko fofo si kwasaze Atuge tujeza na 10k. Hanyuma munsi fofo benshi abati umuntu wese uvuze fofo mukobwa mwiza umukobwa mwiza wibona gute noneho. Cyangwa se wabudugwisha abasore. Oya cyeri ari nk'abantu twaganiriye kuko uvuze ngo umuntu ni mwiza gutyo gusa ari byinshi utamenye. Ariko nk'abantu baganiriye. Oya inyuma physical nibwo babavuga ko. Physical ibura wasanga babibona muri navuga ngo nkuko nabikubwiye amaso areba ibyo ari abitandukanye ubwo ni kuba babibonye nyine ngiye ntabwo ubwo nzi ko ushaka kubona ukunda akabibona ukwe unda akabibona ukwe gusa ubwiza bwa mbere budahinduka ni ubwo mu mutima ubwo mu mutima buri wese kumaze gusobanura sando ubwo nzi ko mu mutima oya se kandi nawe nube nka baba oya sirya siri ngo burya ngo icyambere ni umutima weka mbwize kuri ubwiza bwa mutima ntabwo buhinduka ariko ubwiza bw'inyuma burahinduka urabyemera umuntu arasaza mutima n'usaza iyo koza accident kenshi ntabwo uhinduka umutima cyeti utakaje ubwenge bibaho ariko ubwiza bw'inyuma bwo burahinduka isaha n'isaha ndabyemera nuhe muno muri papa sava kuri uyu munsi noneho wishuti yawe cyane wishimira ko wabwira utubanga twawe wa muntu donc bwa buzima wa boyfriend akohereza 10k akubwira ati yakira ka gift ndizamume twakomeje yego aba boyfriend nago akibosando banza uheruka gukundana kera ja boyfriend niyo mama bimutse kufite fiance yes ndamufite ariko mvana kwanga aba boyfriend bereza 10k abo waruvuze nyine eh boherereza 5k nabona ngo ntibakibaho nese bakora iki ntago mbizi nese uyu mukobwa yambaye urukweto rwiza yambaye isaha nziza afite imisatsi myiza afite inzara nziza se umuntu wapfa gutereta fofo atarumubwira atakira nibihumbi 10 ukoresha izo nzara uwo muntu fofo yamwiteza Oya fofo tu. Oya bivuga ngo wabarire. Reka tube open. Ikintu cyose kiri ku mukobwa. Ndavugisha ukuri. Yego. Sa amafaranga se. Izi nzarazanye ni amafaranga, izi ni amafaranga, imisatsi ni amafaranga. Yego. Wakundana n'umusore byibuze utaranga supportinga gatoya. Iba bishoboka cyane. Kuko rega, uzi se kangwe sando cyakora. Kangwe ikintu kiba gihari sibyo? Umusore ntago ari projet ndabaje gukora ku mukobwa. Ntago ari projet sibyo? Ariko none ikintu bifasha nk'abahungu. Yego. Usanga atereta abakobwa 20 kubera ko nta expense batakazaho bigatuma batanga ari 20 bakaguma ngo bazi ngo turakundana. Ariko iyo afite nk'ababiri bamukuri iby'inyo neza. Eh. Sharavuga ati ndabirambe reka mfate umwe. Yego.
ku bwanje rero ntago numva ko nabibangikanya birangora. Muri make murakunda na ukipapa ki mama nta kibazo. Eh nta kibazo. Ariko ikibi cyabyo usanga kuko uba ubunava ngo na expense agira kuri we nta kina gutakazaho. Abatunga muri 30 nk'ishuri rya class bisanzwe bikarangira kumva nta kibazo. Ariko iyo nk'urugero ufite nk'umukobwa wishyurira inzu wishyurira buri kimwe cyose ntabwo ushobora kubatunga ari babiri wahita usaba muri no Kigali. Ariko ni byiza ko umukobwa wirwanyeho ndabikunze cyane harabatuganira ngo nge sinakunda n'umusore utarakoze ikofi donc ukumva we nicyo kinashyize imbere ariko uwo munsi fofa arakubwira ngo ngewe nirwanaho usurugero naguhara none akenshi uzare nkiyo ari nkigenda nk'umuntu ajya nko mu kabari cyane wenda nk'abantu banywa inzoga usanga ari abantu bakunda kubaho umusore akubwira ngo wenda baguhe icyo ushaka ukakinywa niho aheraza kugusaba nimero akakubwira ibi ngombwa n'ibitari ngombwa byose ariko umubwiye ati hoya ngemeze neza sidi aburahana hera nge namaze kubibona ego hari umuntu bimaze iminsi wenda akaba yarakubabaje uwo muntu yagukoreye iki sunda byibuka buzi defongira iyo murango ni ikintu kikambabaza ndabyibagirwa nshaka kubyibagirwa ego akose ubunige gusuko biri kose cyaba ari ukumbeye cyako n'ikintu kijya kimbabaza kuruta ibindi ego ntabwo ambwiye umuntu inshuti yawe cyane muri papa save bose ni inshuti zanjye kimwe kuko mfata nk'abantu dukorana kuri twumva fatanye inshuti. Ego. Hanyuma ndakubaza iki kibazo muri ubu buryo. Hari umuntu wita mama Sava ubwajyaga mbere ibihe byose ba muri kumwe ariko muri iyi minsi ntago bikimeze nka mbere. N'ubu twazanye ariko. Sure. Twazanye kwa kundi ubundi afite family hano ku Gisozi wese akomeza ariko kuko mute gipostingana cyane twatuntu twabakobwa. Nago njya mbikora n'ubusanzwe. Seriously nago njye njya ngunda impamvu najya mbikora ariko haje usanga umukobwa postinze mugenzi we. Yego. Akamposte mu kambagambo meza cyane kugira ngo aze gukora repost. Cyangwa se akabikora gutyo mu byukuri behind the back afite ukundi kuno muvuga kutari kwiza. So njye ntago mbikunda rero. Gen posting iyo byanjemo kandi nzi neza karukuri kuko niyo atari ukuri nambura amagambo nkwandikaho ariko iyo ngukunze byukuri ndandika ngo na page kaba yakuzura yo hajuma uvuze repost unyibutsa kana ejo ndirongera na blots abantu 100 yego kubera iki uhitabo none ikintu cyatsekeje nuko nabesha aba diaspora kubera iki abantu bo mu diaspora ba broker cyane kambira impamvu